Nguhaye ikaze wowe tugiye kubana muri kino kiganiro, aho ngiye kukwereka uburyo budasanzwe bwo gukoramo isabune, ukoresheje ibintu bitatu byonyine, ugahita ubona isabune yawe mu gihe gitoya kandi bikoroheye. Hano rero murabona ibikoresho dutangiranye, tugomba kuba twambaye ga kugira ngo muri kuzibona, kugira ngo twirinde, kuko murabizi ko kwirinda biruta kwivuza. Niyo mpamvu tugomba kwirinda mbere ya byose, kuko burya ngo amagara araseseka ntayorwa. Niyo mpamvu nyine bino tuba twabiteguye, tugashaka n'ubwirinzi mbere ya byose, kugira ngo n'ubuzima bwacu turusheho kububungabunga kandi neza. Hano rero muri kubona ko dufite amavuta, imbere yacu tukagira umunzani udufasha gupima, noneho hano tukagira ijerekani irimo sirikante. Iyi ngiyi wenda twaba tuyishyize ku ruhande, turaza kwifashisha iforomo, ngira ngo muri kuyibona. Uyu munsi ntabwo turaza gukoresha imashini nk'uko musanzwe mubimenyereye, ndetse dushobora kwifashisha aka gaforomo muri kureba hano. Ubu bwose ni uburyo dushobora gukoresha tudafite imashini nk'uko mwabibonye muri video zabanje. Ariko ino sabune tugiye gukora, tugiye kuyikora mu buryo mudasanzwe mumenyereye. Niyo mpamvu usabwa kunkurikira kugira ngo ubashe kuza gukuramo isomo. Turaza gukenera akuko ko kuvangisha, kubera ko hano ntabwo turi bukoresha imashini ivanga, ndetse tuze gukenera n'icyo tuvangiramo hano. Turaza kuba dufite caustic soda, ngira ngo muri kuyibonamo hano mu ijerekani. Ibi ngibi dufite bitatu nibyo byonyine tugiye gukoresha isabune yacu mu buryo musanzwe mutamenyereye. Ngira ngo ubundi mu buryo abandi basanzwe biga musanga biga bakoresheje ibintu byinshi, ariko uyu munsi ngiye kubereka experience umuntu aba afite mu gukora isabune. Ariyo mpamvu tugiye gukoresha bitatu byonyine kandi tukabona isabune nziza cyane. Aya mavuta ntabwo musanzwe muyamenyereye, nayo ari muri kimwe mu bidufasha gukora isabune kandi mu buryo bwihuse tukayibona. Ndetse ikindi, aya mavuta ni amavuta meza. Kuba wenda navuga ko ari amavuta meza, afite aho atandukanye n'andi mavuta musanzwe mumenyereye. Turaza gufata rero cya kintu cyacu tuza kuvangiramo, dufate n'umwuko tuwushyiremo, za foromo zacu tube tuzishyize ku ruhande. Niturangiza dufate amavuta yacu tuyasuke mu kintu turi buyavangiremo, kugira ngo muri kubibona. Amavuta yacu tuyasutse mu kintu avangirwamo. Ngira ngo aya mavuta nk'uko wayabonye ni amavuta uyarebye wabona ko ajya kumera nka silifonike, kubera ko silifonike na akenshi iza ari umukara. Ariko aya mavuta ni amavuta meza rwose ku bantu mutayazi, wenda kubaza kuyakenera. Mubona afite aho atandukaniye n'andi musanzwe mukoresha. Ndaza kubaha nimero zanjye mube mwampamagara. Ubu ngubu dufite aya mavuta, dufite na caustic ariyo iyi ngiyi iri mu ijerekani, turasukamo hano muri aya mavuta. Niturangiza duhite dukora isabune yacu twongeyemo sirikante yonyine. Ngira ngo muraza kubibona niba munkurikira. Ku musozo w'iyi video muraza kubona ukuntu isabune yacu tuza kuyibona kandi yumutse mu gihe gitoya. Turaza gusukamo hano rero muri ya mavuta.
niturangiza tuvange kugira ngo muritegereza neza nta maji irimo cyangwa ngo muze kuvuga ngo wenda harimo gutubura kwabayemo. Ni amavuta na caustique na silicate byonyine mudasanzwe mumenyereye mu gukora isabune. Kugira ngo n'uri kureba uri kubona ko namaze kubihuza. Ahangaha icyo ntangira gukora ni ukuvanga nitonze, narangiza nkabereka isabune ivuyemo kandi ivuye mu bintu bitatu byonyine, bityo namwe wabona ibintu ko twabikoze neza, nawe ugahita ufata umwanzuro ukaza kwiga, nawe ukabona ubumenyi, ukaba watangira kwikorera isabune bitagusabye kwirirwa uzenguruka ujya ahantu kure cyane. Hano rero birabisaba ngo uvange vuba vuba witonze. Birabisaba ngo uvange vuba vuba, ngira ngo ubu mu minota mikeya twari turimo tuvanga igikoma cyacu kimaze kuboneka. Ngira ngo muri kubireba byatangiye gufata. Hano icyo duhita dukora, turahita dusoza isabune yacu mu gihe gitoya dushyiramo silicate. Isabune yacu duhita dutegura ya maforomo yacu twateganyije, duhita tuyashyiramo, isabune yacu ihita iboneka mu gihe gitoya. Silicate hano rero nubwo mwatangiye mubona kumbereka umunzani, hano ntabwo ari ngombwa ko twebwe twirirwa dupima. Hano ibintu umuntu aba yarabifashe mu mutwe, ibyatuma isabune ipfa umuntu aba abizi. Hano iyo tumaze gushyiramo ya silicate yacu, isabune yacu ihita iboneka, tukayishyira mu maforomo twateguye hafi. Twarangiza isabune yacu tugahita tuyibona mu gihe gitoya. Hano rero iyo umaze gushyiramo ya silicate, vanga wihuta kugira ngo isabune yacu itaza kuba yagira ikibazo. Muri kubibona hano biba bigusaba kuvanga cyane kugira ngo isabune yacu ize kuboneka nta kibazo cyabayemo. Kugira ngo muri kubibona igikoma rwose cyamaze gufata, nta bindi bintu twashyizemo, ngira ngo mwabyitegereje. Hari indobo, caustique n'iki na silicate byonyine. Hano rero iyo tumaze kubona isabune yacu gutya imaze gufata neza, duhita dutegura ya foromo yacu mu gihe gito. Ngira ngo bino bintu rwose nk'uko nabibabwiye ni ibintu bidasanzwe mudasanzwe mumenyereye. Niyo mpamvu ngushishikariza ngo kora subscribe, tubane mu biganiro byacu byose, ubashe kubona ubumenyi. Niba warize gukora isabune ukabyiga ukaba utari wabona ubumenyi bufatika, uraza ukatwegera tukakwereka uko ibintu bikorwa, kandi tukabikora mu gihe gitoya, ibintu bigahita bitungana. Ngira ngo uri kubibona rwose nta kintu kidasanzwe nakoresheje, byose mwabirebaga. Ino ni isabune ivuye muri ya mavuta, caustique ndetse na silicate byonyine. Hano rero naho duhita dushyiramo muri ino foromo yindi. Twarangiza icyo dukora tugenda twegeranya, tukabona isabune yacu kandi mu gihe gitoya isabune yacu ikaba irabonetse. Ngira ngo murabibona ko iyi ni isabune rwose yamaze gufata, ntabwo ari amazi nk'uko muri kubibona, ntabwo ari amazi rwose nk'uko muri kubibona, ni igikoma gifashe. Ugomba kuvanga isabune ukabona ko igikoma gifashe, cyamara gufata isabune umaze kubona ko igikoma cyafashe, ukabona ukagishyira muri za foromo zawe wateguye. Noneho isabune yawe igahita iboneka, ukitegura kuba wajyana ku isoko. Rero hari abantu benshi mwize gukora amasabune, mwiga mu buryo butandukanye.
wenda rimwe na rimwe hari ibyabagoye, hari ibyo mwagiye mukora birapfa, ariko ngira ngo mbere ya byose, mbere yo kugira ngo ukore isabune, nagushishikariza ko ubanza ugashaka amakuru, kuko amakuru niryo zingiro ry'ibintu byose